byabaje Imana Imana yashatse kunyereka usibye ko atari umwana ndese usibye no kuba umwana ko atari umuntu hanje nari ntwite ndanaritwareye muri trompe mu nkondo y'umuro iyo ndarero ninjuru yaraturitse ituritse ndabyumva nari ngiye guhumwana mata ko nabona inyimunsa nari ntwite ngiye kumuha mata ngiye kumva numva nicu muri kwise mu buryo ni muri ubu buryo mu bw'umuso hano mu bamo ahantu iburyo hano gutya numva kirakubise gikubise bita nduruka njyama kugira ngo igitanda cyacu cyakigari njyama ndeba nkiriye hipfa amaguru y'iwanje arambwiye ngo madamu gute gute ntabwo numvaga ariko ngiye guhembuka mbembuka nduka maraso ubwo madamu muzera ngo ni ibiki ngibi ni ibiki ariko turaryama ndo ndaryama numva natuje bigeze saa 11 umwana arangiye kujya kumukorera amata numva cyagicuma nanone kirari kiratiko gitikuye bita nanone ni roha buryo gusa n'ucuramye noneho guhembuka nduka maraso uwe wanjye ni bwo yagiye gushaka imodoka imodoka irazijyana kwa muganga igeze kwa muganga abaganga birabacanga bati se yishwe n'iki yararwaye iki uwe wanjye ati nari no kuvuga ngo nari ntwite nabyo birancanga kuko ntabwo nabyumvaga neza ko nari nayitwara inyuma nkumva n'ibimenyetso bindi byo guhurwa ngo nabwo ngo nkumva ntago ari byo ariko nkumva ko najya mu mihango nkumva ko ntwite nari ntwite rero ariko nayitwariye mu tumbe baje rero ngo bateka turebe icyishuye umubyeyi kuko bakoresheje ibishoboka byose ngo bankore mu nda barebe bateganya ko yenda batekereza ko ari nk'inda kuko yari imaze iminsi yishe umugore mu gitere none aho ngaho noneho bankoze mu nda basanga nta sinye nta kimenyetso baragaruka ati reka tumubage turebe inyamimishi yariyo ubwo rero nabaga ndi muri wampetse kuri burankari banyanye kuri burankari banjyanye mu bindi gutyo mu bandi baganga gutyo abantu bashungereye bavuga ngo cyakigore kinini igihambara rinete natagiye kwambara rinete kera ngo kirapfuye ngo cyari arwo mu kigo kirapfuye gutyo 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 mana we nuko ubwo rero abaganga bagira ubwoba kubera ko naheraga nkaruka amaraso baravuga ati reka tumubanye turebe inyama imwishe iyariyo apfe ariko twamenye inyama imwishe iyariyo barambaga rero kubera ko banyishe iki gice cy'epfo baneye ikinya cy'umuntu uteri gongo ibyo bavugaga byose nabyumvaga baravuga bati yo bati ni inda yaturitse nayitwariye mu tumbe muri makeya rero bati ibi ngibi ntabwo bibaho guca mu kanwa ariko cyari igihano cy'imana wari umunyafu kuko ntahandi wanabyumva ntiwanabyemera nk'umuntu wize bwo rwose yabyumva ko ntaho byaca ariko njye byambayeho byambayeho nuko ubwo rero maze kumbaga nyine barandota birarangira ntekereza ko ari naho urubyaro rwagendeye kuko nabwo nongeye gutwita nuko ubwo noneho rero banshyira muri suwe bantera amaserumu bampana nde bantera n'inshinge ibi n'ibyo aho ngaho niho umuhanuzi wa mukecuru nabwiye ngo ajye kumfasha gusengera umwana nibwo yaje azaniye ubutumwa ambwira ngo Viviane we ngo dore ngo nabonye gurya no gutya ngo nabonye barimo kugucura ngo bakuvuga utaba gucura bakuvuga mbese ibintu nk'ibyo gucurange sinzi sindabona aho bacura ariko ubwo nk'umuntu mukuru nyine njya mbyumva no mu mateka n'ibiki byose uyu kandi no kuri televiziyo hari icyo kiganiro cyiza ngo nyine bashaka guhindura icyuma gishyashya bafite ukuntu bagitwika bakajya bakinagura bagicuma ati mubwira ngo uhaguruke ujye gukora umurimo w'Imana uri icyuma gicyaye ukima kizima ndavuga nise Marita we ubu nzakira ahantu nzahabyuka tuzahabyuka kuko nuko nabibonye numva ngize ibyiringiro rero ubwo aho nandi kwa muganga ntamaze igihe ntabwo nateze cyane ko namaze hafi igice cy'ukwezi ndahaguruka nagiye nabwira ngo Imana ngo nzavuga iby'uko wakije umwana wanjye n'ibipapuro byose nzajya ngenda mbijyana ngerekana ukuntu abaganga bari barananiwe na tape bari bagezeho yo kumuha umuti w'inkorora kandi ibyo arwaye bihari bavuga ngo ni bronchite chronique ndavuga nti nzajya njyana n'ibipapuro nta bindi nta bindi mvuga ndi buvuge n'ibyo by'ubuhamya bwanjye bwa mbere ntabwo nakabuhukiwe bira gute gutanga nari umuririmbyi gusa ubwo rero basi na navuye mu bitaro mpitira nivuga butumwa Imana irampana icyo gihe agenda n'amaguru nahagarika bisi yageraho uwo tujyanye umuherekeje akinjiramo njye najya kwinjiramo umukomvayeri akansurika gutya ngo ntunyurire imodoka tekereza vuyemo ngo ntungire mu modoka nuko tukajya tugenda ducumbika muri make ngerayo ntangira gukora umurimo w'Imana ariko ndi mu gihe mbese bigaragara ko ndi gukora umurimo w'Imana nta ngororano ahubwo ari nk'igihano
ndabivuga igihe cyaje kugerayo ndaharangiza kandi mparangiza numva ko Imana imbabariye bigenda neza abantu bagakizwa noneho igihe cya nyuma rero cyaje kugera n'ubundi bangombwa ko subira ku ishuri subiye ku ishuri hari 92 nasubiye ku ishuri 92 kuko narangije 93 cy'umwaka urangira nyine nuko rero aho ngaho niko nageze mera nk'abandi banyeshuri abyumva nambara nk'abandi banyeshuri nitwara nk'abandi banyeshuri mba nk'abandi banyeshuri ukora umurimo w'Imana nagombaga no gukora kuko no kuwa gatandatu nitwigaga no kucyumwe nagomba kujya gusenga kuko nkaba nibire mu masomo ibintu nk'ibyo nibwo Imana rero nubundi yangusigaye no kimpyiko impyiko zirabura nkabyimbaga no mu mutwe wose mu maso nkabyimbaga n'amaboko bikonjwa birenge mbese kugera mu rwego rwo kwihagarika amaraso avanze n'amashyira rero hari nyuma y'intambara bwo ndo gitse twaganura babaga ibyumba kuko ne nageze ibyumba niho nabaga ucumbi niko hari umudogiteri wakoraga muri amurefu niko babyitaga akanshakira imiti ikomeye ariko biranga sinakira haje kuzaho umuhanuzi kaza turuse cyangwa ubwo araza nzanira ubutumwa arambwira ati ntabwo witwa kanaka ni niko nitwa ati nabwiriwe ngo ubaze ngo ni ndogo haye konje se kundi iki uno se ngo ntabwo ari umukozi w'Imana ntabwo ndayikora ngo ndiva muri korera bagira atoya ati ntabwo bavuga gutumwa ariko ntabwo tumwe navugaga usibye gushima Imana ko Imana yakoze igitangaza ku mwana wanjye ati Imana yarebwe ngo ntabwo yigize guha konji rero ati haje indirimbo mu giswa irivuga ngo hagura ukora umurimo w'Imana kuko ntabwo yigize guha konji ndabwira se yitwaga Marito mudamu ndabwira none suko ko dukuri ubibona nkawe urabona nabishobora gute narabyimbaga atanye ukuntu ngo nta nubwo ari ngo ari mpyi kurwaye izo mpyi kurwaye ngo ni igihano cyo kutakomeje kurema ndavuga ni mana ubushize wari unyiciye kwa muganga indege yari nyinshi yari yaturutse yanjye igiye kunyica none kuko n'izi mpyi koze kuko bari barasanze zarafashwe zombi ngo nabwiye umudamu ngahora usengera maguru muri urimo w'Imana ngo ya ntafatanye nawe igihano aho guhaguruka ugende ukora umurimo w'Imana Imana izagukiriza mu murimo ubwo rero nibwo natangiye gukora umurimo w'Imana ntangira nyine mvuga bwa buhamya bwa buhungu wanjye ariko si nubwo bwa nibyo byambayeho nyuma ariko si mvuge kugambira si mvuge ko narwanda igicu nubwo nashaka nuko nabana banjye bazabimenya nubwo nashaka iba ku bantu bamye ko ndumusazi nabaye umusazi igihe kirekire numvaga nabo ne nimbuho cyo no kuvuga ubwo igihe cyari kingi kimwe muri make nuko rero ndabivuga Imana ikama n'ijambo abantu barakizwa igihe kimwe mvuye ku kazi nari narakoraga nyina koraga mu rukiko narumwanditse urukiko none mvuye ku kazi ngeze mu rugo umuntu araza w'umukozi w'Imana akubita ikirenge hasi muri salo atanashuhuje aravuga ngo ndavuze ngo impyiko nizikire aho rero byarakeye nijoro ndyamye ngiye kubona mbona abantu abaganga batatu babengerana basa wagira ngo ni abakobwa bafashe igitanda mu mbona ndi kwa muganga bafashe gutya ku mirambizo y'igitanda uwa gatatu acamo hagati y'ibitanda araza arambwira ngo tegitako neza ubutere ubushenge babandi barimo kunjiririsha baseka basekera ni ukuvuga ngo ntabwo namenye aho banyuze ari wa wundi waneraga se amaze kuntera se namenye aho yanyuze na babandi basekeraga bafite igitanda gutya kuko bari baje ari batatu ntabwo namenye ahantu banyuze ntangutse navuga ndakize tu niko byagenze nagiye kwa muganga baransuzuma bafata amaraso bafata inkari basanga no kubyimbuka narabyimbutse neza ntabwo akibyimbye kuko umubiri wanjye wose wuzuyemo amazi nuko imana igeza impyiko ubwo rero ubwo ni ubuhamya icyiciro cya navuga ngo ni icya kabiri natangiye icya kabiri kuko ubwo nari maze gukizwa noneho ubundi haje gucaho igihe ndabyibuka nari ndi iwanjye mu rugo ariko Imana irimo kumbwira ibigeragezo bikomeye irimo ndi kubona ibintu byinshi nkabona abantu barandashe nkabona umusaza arandashe akakubita umutima ariko nkabona ndazungire nkabona sinikubise hasi ngatangazwa n'ukuntu ampamije ariko nkabikubise hasi kandi umutima numva yawumennye no kwishyira ku munzane umunzane ukankaga bakambwira bati najya ufata umuntu ngo hagara neza dupime ibiro byawe uwo ngiye gufata akanyitaza ngo mera neza ngo turebe ibiro byawe umunzane uzunguruka cyane bigahagarara bigasigara none ugenda gakuru ukamba akambwira ibiro mfite muri makeya
umwaje kwanicira muri salon ndiye kubona mbona igishwe giturutse muri magazi cyumba cyamaga ni cyumba tubikamo ibintu noneho rero kiraza nandi kuri n'umukitsi n'umwana wanjye Clementine kiraza cyakigeze hanze ngo kuyango gisoke kigere hanze kibonye umuco gisubira mu nzu gisubiye mu nzu kikajya kiza kigagara hejuru uri nk'umukobwa kumana turagisungura kiratunanira noneho wa mushyitsi wari nk'umugo akajya agira gutya gitemo iyo cyaguye hasa n'ibicyananiwe igitemo ngo mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu bitara ngo ngo mu izina rya Yesu kitakigenda kimaze kugenda bigeze n'injoro guhera saa 12 umva cyasubiye muri plafo mu cyumba kimwe kirarira kikarira kirarira kirarira ndavuga semana yange ni iki ku munsi wa kabiri bimuko ku munsi wa gatatu bimuko kikarira ariko guhera saa 12 kugeza saa 12 za mu gitondo mama nta nicyakomaga abantu baba bansuye ntego nk'icyo ngiki kintu ni igiki batise urumva atarizwe igicwe sizo ukoraje kukibona kimanuka kuri isikariye imbere y'iwanjye kimanuka gisimbagurika kivuga nka cyakindi kigira gute kivugira mu nzu naho ni igitega banyirebe banyirebe igitega rero basi ubwo maze kumenya ko ari igitega neza ndagenda amagara mu muryango w'icyuma kibintu kirimo gukitangiye kuroga ndavuga ngo mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti mu izina rya Yesu Kristo mukuru w'ubugingo wagitega wenda kwirukanye ndaso kugende ipfa cyangwa so kugende ibintu nk'ibyo nk'icyandere sindi mubane nawe muri iyi nzu kandi ikindi cyakabiri sinyivamo nuko kino nto kirahendereza gishaka kurusha ijwi ariko numva ko nasenze Imana ndageze saa munani z'ijoro numva cyacitse intege nuko bigeze mu masaha 9 saa 10 numva nta kiki kuvugiramo ubwo nicyo ngiye kugaruka tugiye nari nkiri mu kodi noneho nza kwimukira ku rusengero ku neza neza ku muryango w'urusengero wiwangeri yaje kuko n'ubundi akuri inanga abahantu kwakira noneho yari yaje mu rugo noneho mvuye muri nibature ngeze mu marembo mpitamuma ya mu imigenda igize gutya nanjye niko byahise bigenda kuko umudayimoni yahantegeye niba ari bya bindi byo kwaba simbizi niba ari byo banterezaga ntabwo mbizi ariko niba ari byo banterezaga kuko ibya mbere byasaga n'ibyagize gute n'ibyavuye noneho ndagenda kuko neza ngenda hagana rwongera nafashe inzu muzehe ndi kuvuga ngo muzehe we ariko ntabwo yari akabaye muzehe we nibwo ari umuzehe mwanya mvuga ni papa Clementine we ni papa Clementine we ni ngwe ndahumye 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 ni umunyamasengesho ahita azamfata akaboko anyuriza ka esikariye gutya kari imbere y'umuryango ashyira mu nzu ahita kwita ikiganza ku maso ahita avuga mu ndimi nyinshi mpita igihu kivaho Imana irantabara ndayibona ubu ngubu ihita ntabara mba ngenda nkubita agakoni nka babandi ariko Imana yagishije ubugumu muri iyo minsi rero nibwo cyagishwe cyagitega cyagarutse nawe aho ngaho kirazona kikari asizera asizere nkuvuga ngo cyariraga guhera mu gitondo kugeza nijoro nejo none Clementine najya kayivuga ngo ariko se kigishwe ngo nikina urumva ntabwo abana babwiraga ibyo ari byo nasengaga gusa sibabwira ibyo ari byo ngo atagira ubwoba noneho rero ngo ariko se kijya gutora ryari nguko gihera mu gitondo ngo minsi yose kikaba kirimo kurira ngeze aho numva afashwe n'ikintu cyifuye nijoro nagiye kubona mbona ibintu bimeze nk'ibizungu ariko by'ibimara by'ibidebiri mbona bije bisanga bije binsanga noneho mugende ivuga ngo reka ndebaho bijya bihita binyinjiramo bihita nanjye mpinduka ikidebiri mpita muruduka nkubita mu mavi mva ku gitanda nkubita mu mavi kuri sima Imana mbabariye Imana mbabariye Imana ariko umeze nk'ikite ntabwo njye ufite nubwo napayutse Imana mbabariye Imana mbabariye Imana mbabariye Imana mbabarira nuko numva irambabariye ingariye uwo muntu mpita cyagishwe kandi cyagitega niko cyahendeje n'ubundi kuko icyo gihe nagize ndavuga nti usenze ahora muri ubu ndakiburira ndavuga ni mwiza naryo nagiye kukubise nk'ibomba hari njye niko nabibonye gihita kibiza dofisi gihita kigenda ubwo rero muri iyo minsi mbabonye agahenge ariko nko mu mezi abiri naduka abona imbeba sasa imbeba ziraza we imbeba zikaza zikajya supanete zikantema nanjye zikandya ntizigira undi mwana zigira gute zirya narba naryamye gutya nkibona mfite ibintu by'indasabo naho imbeba zikanye mubundi nkakanguka kuko urabona kurya umuntu mu kirenge nk'umuntu ugukunda kwambara inkweto uhita wumva ari nko kugutema ntabwo ari uguhara kwa kundi zihari uri abantu bafite ibirenge bikomeye noneho no ku mubiri zikantema ubundi nkabyuka ndasabo ntazi zavuye hehe
ngo rero ngeze ambira Clementine Clementine ati izinde ba ningeze ihariye ningeze iryanjye ningeze barya mwebwe nani myanda z'ibyana n'ikindi kintu zirya none tugura ikinini tuziroge nuko navuze Clementine agenda guri kinini amaze kukigura tukira kuno za kwiza za saladine twatega iba nizongera gukopfora nihagira n'imanuka ngwirye icyo kintu izo ibyo twateze nyine none ku munsi wa kane ngira Clementine Clementine bikubura bisohora arabisohora none nge nari nzi ngo nduguti bazinukiye ziraturuka ziragenda ariko siko byari bimeze noneho tumaze kubikubura zaramanuse ziza zasaze ndavuga nti ziramitana zimanuka zasaze ndahagurukana ndavuga ni Clementine wabibonye ko atari ingaba gukora abadayimoni arambwira ngo mama ngo nabibonye nakoze ikintu ahagurutse ndasenga ndavuga ndabirukanye mu izina rya Yesu ndabirukanye ndazenguruka imvuzi ndabirukanye ariko burya kwirukana umudayimoni no kugira ahantu mwohereza nge naravuze ngo ndakwiruka ndazirukanye nazirukanye zishono umudayimoni ashobora no kungira mu bantu cyangwa akangira mu bintu hashize akanya ngiye kumva numva imbeba ivuze mu ijwi ry'umugabo iravuga ngo uratwirukanye ngo tugiye I Kigali yewe batatanye I Kigali rero umutware wanjye niho yari ari abana banjye umuhungu wanjye wa mbere n'uwa gatatu umwe yigaga hariya muri ntuza nikako ntibagiwe ariko ntihano I Kigali mu rwunga undi yigaga aho bitaga siyesiko nyamirabo babana na serero none iyo mbivuze ngo twirukanye ngo tugiye I Kigali numva ko bansangiye umugabo n'abana sasa ndahagurutse ndavuga nti mupfe mwamyuka mushye ni mu izina rya Yesu mushye mugikuze ni biwanyu reka nkubwire ibyo ndi kuvuga ni ukuri kw'Imana ntabwo mba ndi nibeshya se nanakubeshya kuko naba ndi nkunguza hari niko byagenze imbeba yaravuze noneho nasenze mvuga ngo mugikuze muri hiwanyu niho banyu niho banyu bgakeye zapfuye mana yange we zarapfuye zarapfa n'utwana twazo turapfa zitira ku masane zitira ku kabati zitira ku meza zarapfa zirahundagara zose turakubura butumbi bw'imbeba tujya kujugunya muri wese kuko navuga nti nzi nera hana hazizamuka Imana yo mu ijuru mbonera nk'abazi izo mbeba nizo njya kugarura gusa nani mo kubaka noneho nimukiye iwanjye navuga none iriya nzu barayiteze ku buryo buhambaye ibintu banyuhereza ibintu kandi cyo gukora hamwe narabakeka